Ugiye gucurika igiti cy'inyoni, uzamuke Bishenyi. Nugera Bishenyi urakata ibumoso, urahita ugera aho bita mu Gatsata. Aha turashize none. Gatsata k'icyerekezo, ukomeze imbere. Urugo badutumiyemo rero ni uru nguru. Ni uru nguru, abizi neza. Turamenya amakuru tugezemo. Reka tugereyo. Byanga byakunda ahantu bantumyeho wakwihuta kugira ngo ndebe ko nahagerera igihera, siko byagenda. Ubundi abantu natumiyeho ko bataza bimeze bite? Batinze ariko. Ivete, Ivete, ariko katabangukara Ivete. Karame. Baka hano, uyu munsi ndagushyingira byanga bikunda, ndagushyingira. Ukingira? Ndagushyingira. Ndacyari umwana rero, ntabwo ubibona. Navuze ko uyu munsi ndagushyingira kuko urandambiye. Ndakura. Imyaka 25 ikiraho koko? Kare kare kare. Urambiwe kungaburira basi. Ndagushyingira erega, nawe ntabwo ubona mu myaka ufite. Ndacyari umwana. Reka reka. Urabibona. Imyaka 25 ikiri hano mu rugo Ushaka rwanjye? no kwiyubaka. Reka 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 reka. Mbese Ndagushyingira. nzajya gusanga umugabo ansuzuguye nta kazi mfite, ubundi bimarira iki? Waragafite, ahembwa amamiliyoni n'akatarama miliyoni. Ubundi se ninde? Hmm? Ninde? Uwo mugabo se naza arakwibwira. Ntabwo mbyemera. Umukobwa ara Ntabwo mbyemera papa, nese ugiye kunkingira umwana? Urabyemera, urabyemera. Ntabwo mwemera. Ntabwo ubyemera? Ntabwo mbyemera. Ntabwo ubyemera? Ntabwo mbyemera. Aha agiye kuza noneho ahangaha. Agira ati aze kumara. Ntunenguhe. Njyewe Ntunenguhe. nta nubwo mbona papa, ndagiye. Nari namutumijeho agiye. Ntabwo mbona, ngenda nagiye. Umukobwa ara Akujyane niba mva ari wowe umukeneye, ngenda nagiye. Aha genda. Umugabo sinatumijeho niyo umukobwa wanjye yanze ko bamushyingira, biragenda bite? Ariko nungutse igitekerezo, ibintu ndamubwira, ngiye kumurangira ahandi kwa Karekezi hariya hepfo, mujyane kuko ugiye umukobwa wanjye yabyanze, ubwo akamushaka. Nasikia nagiye nagiye. Ako ni igiki cyatuzanye hano ra? Uriya musaza buriya nayobewe ikintu. Nanjye numvise bampamagara gusa ma. Tugiye kuza hano sha. Uriya musaza ubanza ashaka Ariko icyatuzanye aha ni njyewe ngiri bukegukane, nta wundi rwose. Ntabwo tukizi, ntabwo tukizi. Ntabwo mukizi, ariko nyine njyewe nyeretse. Abahungu b'inzobe turabanyuma. Turabayobewe. Turabamenyera. Turabamenyereye. Igihembo ni icyo uri kwiyemera uri. Reka dutegereze turebe. Ako se waba uzi ikintu cyatumye tuza hano ra? Njye ntabwo ndamenya ikintu uriya musaza yaba yadutumirijeho. Reka tumbona. Uzi ko urarwaye sha? Umuhungu ararwaye ikira. Arwaye ikira? Akumiro Ni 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 ikigatsi urwaye. Wagiye kwa muganga mugabo? Uzarwara toroma. Turoma. Turoma iki? Ntuzarwara toroma, ariko mama yawe. Ari kuvuga ngo iki? Mureke yingegera. Yego. Tumuganishe ku ngingo yawe yatuzanye hano. Amabona mu ikosi wanjye geraho. Njyewe buriya ikintu cyanzanye hano cyanze nubwo ntakizi, ariko ni ngiri bukegukane, uranyobewe. Abahungu b'inzobe turabamenyereye, ayo ni amiryo sha, uraza kubibona. Reka dutegereze wa mugabo. Icyo kirya. Mwihorere mwihorere. Nashimwe ndabibona kandi nabyeretswe. Singushinyitse, ndagusetse sha. Ndakujyana ibyo. By'ahangaha byo rwose. Ujye wigira ngo namushinge, ndakujyana, ndagushingira, dore namuzanye, hagarara hafi aha ngaha. Mbese papa, ibi ni ibiki? Ndakuzanye ngushingire da. Ngaho aba bose se? Gira Mariya ndi kuroba. Ahubwo urahita muwonde muri aba ngaba, umushaka ninde muri aba ngaba? Yamaye mwese se kandi? Wese. Ubwo tugiye gukora ikizami, mugiye gukora ikizami, ugitsinda niwe uramwegukana. Nta wundi wagitsinda. Mbese ko muri abo bose ntabwo nashimye, urampaze. Ahubwo akagorana ra. Yewe, ariko uyu mukobwa Urabona uyu musore atari mwiza? Urabona uyu atari mwiza? Abonye telefone imanutse, ariko ukuntu ziba zimeze. Ntabwo. Rero tugiye gukora ikizami, mwambwiye ko mwese mumushaka. Tugiye kugi. Ndabona n'ubundi aje, hagarara ahangaha. Ndagasa. Rero ngubu. Rwa data yego uhoraho. Komera. Suhuriza isyo. Nawe. Komera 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 komera. Nayinze muri repetition. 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 Wavuze ikinyarwanda neza musore. Icara hano. Gira gutya. Icara. N'uyu se kandi? N'uyu nguyu ni namutumije. N'uyu yagiye mana. Ni namutumije. Aha. Wigire Hano gutya. habaye iki ko mwadutumijeho? Aha. Ikibazo kihabaye rero. Ngiye kubashyingira, ndabarangira. Akoze. Ahubwo muri aba ngaha, twaba tugiye gukurikiza. None se muze. Yes. Uyu musore we umukuye hera. Uyu musore mukuye hariya naho aje Nanjye numvise itangazo. guhangana. Batanze itangazo se? Twaritanze da. Ariko papa, imyaka 26 mfite ntabwo ari myinshi. Aha, ubundi mu rugo rwanjye abana mbashyingira bafite imyaka 20, none wewe harenzeho 6, urumva ko warengeranye. Aha, wewe ufite imyaka 25, urumva ko warengeranye. Niyo mpamvu rero ngiye kubashyingira. None se muze. Aha. Unakunze kariya karyongo murira. Nanjye Oya, nababwiye ko murakora ikizami, uragitsinda niba uracyegukana. Reka turangize icyaduteranyiriye hano. Aha, hagiye kugenda babiri, ujyana n'umukobwa. Oya oya oya, ntabwo ari ibyo. Mujyane mwese, uwo arashima niwe aragenda. Namwe muhaguruke, uwo arashima niwe uramujyana. Mugende. None se muze, ko twe dusigaye turi twenyine. None se bo barapfuye? Ndagasa. Ewa, ntange yo kugira ngo bakuntware sha nahita nipfisha kabisa. Ntabwo namubona. Uyu mugabo akabamo ase base wowe urabona. Ese ubundi babitabara? Nga Babitabara. Ikibazo si izina ubwo. Nese ubu Ketamari. Ngakoresha amarangamutima. Yerekana bababwira rero saza. Buri mwese nta n'umwe. Udatuma mpfa aka kanya njye umva. Wenda urumva kwemera no kugira basi vuga ati wenda uyu nguyu cyagiye. Nababwiye ngo kuko mwese nta n'umwe remera, mfite uwo nkunda, papa yankingiye ntabishaka kuko njyewe mfite uwo nkunda. Ase baby, ntabwo ubona abana. Tuza. Ntabwo ushobora ko nagusariye baby. Ndetse basi Usara usara wakirukanse niba uri umuntu ukagenda wowe bite. Wabishatse. Muzehe uzi ibintu namuhaye baby. Manu Ese uko wabimuhaye warabimuhaye. Basi muri mwese ntagira impano nziza. Yampe ndayagusubiza. Ngegera gusa mumva imbere niba nta n'umwe ufite n'amafaranga. Ko mbwa gusa. Yego. Nanumiwe shenge. Uriya mugore cyangwa ubwoko. Ariko papa nawe wanze ari umusazi. Wambaye none. Muri no kunuka. Oya, ntabwo ari ukugutuka. Eko sha baragaruka. Ugiye kongera ugire n'abandi. Uriya mbwa nizo ari kohereza. Aba ngaba ni abagabo. Nawe nta kigenda. Namwe murindwa. Uratinya ukazana abantu badafite n'ijana mu mufuka. Nta kintu bifite. Ngaha nimuhaguruke mufate uwo mushaka amanga. Kizi nsinzira. Igisazara. Uraduha amafaranga yacu ushaka. Amafaranga yacu urayaduha cyangwa uraduha abakobwa bawe. Ndabaha amaboko. Good. Ndagushimiye wowe ugejeje muri aka kanya ukireba video yacu. Niba wakunze ibyo dukora kandi ukabona ubona dufite icyerekezo, kora like. Kandi niba wifuza kuzajya uhora ureba video zacu zitandukanye, kora subscribe. Niba ushaka kutumenyekanisha ku bandi bantu, ukumva ushaka kudushyigikira kugira ngo n'abatatubonye batumenye, kora share, usharinga abantu benshi cyane, abantu bo mu magurupu, abantu bo kuri WhatsApp, ubasharinge byibuze babashe kutumenya natwe. Ibyishimo ukuyemo nabo babikuremo. Turabakunda cyane. Niba ukunda komedi zacu, uzajya uzirebera ahangaha kuri Smart Comedy Umucyo. Kandi niba udakunda komedi nyarwanda, ukaba wumva wikundira filimi nyarwanda, cyane ko zo zikunze kugaragaramo ibintu bikunze kubaho mu bantu b'iki gihe, ikindi kandi ziranigisha. Niba ukunda filimi nyarwanda, jya kuri channel yitwa Isanamitima Films. Niba ukunda imbyino cyangwa se dansa, Nta yindi channel wareberaho abana babyina neza, ni kuri 8 Dancer. 8 Dancer niyo channel yonyine iri gucaho utuvideo dutoya tutarambiranye, video ureba nturambirwe. Ni abana babyina neza kandi bajyana, nta yindi channel uri bubarebereho, ni 8 Dancers. Ikindi kandi izo channel zose ujye uzikurikirana kugira ngo tuzamure. Urakoze cyane, turagushimiye wowe wabanye natwe, wowe urebye iyi video ukayisoza, uri umunyamahirwe kandi turagushimiye. Urakoze cyane, ujye uhora udukurikirana kubw'urukundo rwawe, natwe turagukunda. Goodbye.